ko wavuze ko abagore ba Diamond bakomeje gusebera mu Rwanda ubushize bavuze ko Zari ari Kigali Boss Babes yamuteje abantu ubutanasha we turavuga ko yazize nde nigeze kuganira mbwira Irene ngoroki ntabwo arabyara Irene yarankubise waje gusanga afite abana bangahe arabizi pi arakwemera idumba ariko nayo ndamwemera muri inshuti ariko arakwemera waramfungishije sha kandi nasigaye yiyumva ubu ngubu yaza n'ibintu byanya akabikora nabi uziko hano mu mahanga iyo ukubise umukobwa iyo ugiye ngo iyo wagufunze ugerayo imfungwa zikagukubitagenzi zawe reka da rero ibyo bintu bya Irene agumaza agenda barimo arakinira muri business z'abantu mu mugumize yagende agendere kimwe mfite urabivugaho iki Don't choose live. Uzo murumo amagaye se ahubwo kuri Instagram. Ah, kuburyo se kugera mu gufana. Reka twitabwo no muntu Peter. Twitabwo no muntu live. No muntu bita Dumba. Dumba. Amagaye live kuri Instagram, amagaye kuri Instagram yawe. Yawe se? Mwitabe. Hano ariko wabikora nabo hangari tumana bamushyiraho. Ntari bimwitabe twumve. Ka mwitabe numva icyambwira. Muzafaru. Muzafu. Bimeze bite Dumba? Waramfungishije sha? Njye numva ngo wari ubifitemo uruhare. Ikintu cyerekeye ko umuntu yanafungwa cyangwa yagira ikibazo sinjye nkeje. Oya ni blag. Turi kuganira uranyitabye bisugira ubwo bakaka oya uranyitabye ari ndakwitabye ariko turi live mu kiganiro kuri televiziyo muri Sunday Choice muri Sunday ni pitu uvuze muzafaka wane mukuru wanjye muri aka gakino nubwo murusha imyaka reka da buri yasura mwemerara cyane arabizi pi arakwemera idumba ariko nayo ndamwemera muri inshuti ariko arakwemera ndumva mubigize umuryango famiye ibyo simbizi neza ariko ibyanjye arabizi kubera ngo mbivuga nabonye nza amahoro ngo ariko ngura kubitishi wakubise nde mana zana ariko ngiye nshaka kubaza ikibazo kimwe dumba bro Peter ngo arashaka kukubaza ikibazo nta muntu nakubise ako se Dumba ubu ni igara ryanjye yari muntu kiko ariko akantu k'amaso babo ushaka ko nkataruka uziko hano mu mahanga iyo ukubise umukobwa iyo ugiye ngo iyo wagufunze ugerayo imfungwa zikagukubitagenzi zawe reka da ni ukuri yewe ntago ari umukobwa wabwiwe n'iki wakubise umugabo keretse nimba ari mushuti wawe muhungu barabubwira ngo azavuge ngo nagumaga ngo nsambanye utwana turiye munsi y'imyaka aragenda arabivuga ese buriya nawe ujya ubikora baramubeshyera Dumba ibyo bintu ntabwo bijya bikorwa reka wenda icy'imyaka tukirengagize ubundi ibyo urabikora baza pita Pitiyo hari match ya Dumba wasifuye. Oya kubera ko Mizko yari afite umuryango yatandukanye n'umugore. Afite n'abana, n'ese urumva baravuye mu kirere. Eh ariko wamugane. Eh, uretse. None se Pita ziko mfite n'abana. Ariko kwa kagakino kajemo vuba. Oya nanjye ndabizi kufita abana. Ikimenyetso simusiga cyukarara. N'abagore maze no nguma mvuga ariko ko nako maze gusenya ingo z'abandi. Umaze gusenya ingo z'abandi se? Oya banditseho muri zanje. Eh izawo aya nimba rezawe nta kibazo kirahari urya ibyo byose ntago bakwitira ibiti turi kubitema bikagose cyangwa ngo kabisa mvuye ku kazi nyine nasaza umpamagaye narinde mucheke Dumba ari kutubwira ko atari gutema ibiti turanze ese Dumba wowe nyine
ni Peter gusakusa eh nakumuntu mukuru na gasakusa Peter eh naka wo boss wanje nta boss wanje reka reka Peter gasakusa ese wowe nta makuru yakugezeho yuko ngo bamfungishije bagahita bagarurirenera ngo banyirukane Irene ariko nta uhari oya arahari nuko uyu munsi atabonetse yagize akazi mu ntara ari muri campaign mukanya nibikunda turamuhamagara ibyo bintu byanjye rero ngira ngo bagiye kuzabihaga Irene agenda akagaruka Irene akagenda akagaruka yagumye yora simushuti wawe se wazamubwiye ni inshuti yanjye ariko ari ibintu ni inshuti yanjye yabikora namubwiza kuri nka abantu se mugiye kuzajya mubakinisha na tennis agaruka agaruka agenda agaruka agenda kandi nasigaye yiyumva ubu ngubu yaza ni ibintu byanjye akabikora nabi mushatse mwamugumisha akigumira muri ibyo bintu bye naze kubavugira warutangiye kumenya akazi Peter se ngazabyumve kahora mwinginga ngagaruke sha Ebu ya harukuru bumvikanaga ariko nanone ni wamenye n'ese urabona hari ibi bintu rero uyu muntu abivuyemo akagenda haruko nabantu bagenda bagakika intege wari umufaraka batakiza kandi niyo wagaruka nagaruke Dere ibyo bintu bya Irene gumaza agenda barimo arakinira muri business z'abantu mu mugumize yagende agendere kimwe Mfite urabivugaho iki Icyo mbivugaho nuko icyo cyifuzo atari nge muntu gikwiye kuba gihabwa. Ntabwo ari cyifuzo baguhaye. Bakugira inama. Ni nyine ntabwo. Mugira inama Peter ndabizi ni uteking a decision ya nyuma. Ariko Peter kubihabwa. Nimero wa gukoje ntabwo ariyo. Peter bayitarutse yitarutse. Peter kumubwiye ibintu byinshi nkavugira mu marenga ariko akanga kuyumva sinamubwiye ko Kigali Boss Babies izasenyuka eh azana nyiyemeraho ngo niwe wabyivumbure kumva ko Kigali Boss Babies yigeze yubakwa ni inzu se Peter namubwiye ngo Kigali Boss Babies izasenyuka Peter agira ngo ndabeshye eh bari he ariko ikibazo cyari gihari nuko ari yakuru yabuzaga Christella gukundana nawe na ugahatiriza bari abakobwa bicaje kiri baramubwira bati kiri ubwiza bwawe urakundana n'uriya mugabo uruhara yego aratwika ni umuhanga nta muntu umurusha kuba mu TikTok muri iki gihugu ariko nago muberanye ibyo ngibyo ari nko kumbaza ngo padiri ni umukatolika yabatoraguye ikimo harya muke wabonye rayifumetse gukorana na Christella nyinginga asaba amafaranga nyamwibye none se ubwo urumva ari bishya uri uwa mbere yasabye none se babu ni umuco wa Christella gusaba amafaranga Peter nyine ntiyayirwaye ariko yarayirwaje tumwumva se wewe buriya ntari bari umukuru nk'umuto warira ngo yakubwiye ko akora iyihe business ariko abantu kuri YouTube batubwire nimba bari kumva dumba neza wana ngo niyo mvugire ariko ziriya nama zawe wajya guhari akuruka mubwira ngo agende ngo kuri ibihembo bya Nigeria ngo azafashe idirapo urya hari yakuru yaranabikurika bira nabikubwiye Peter birabyihorere uranga ubu rero nimubwira ati Irene nagaruka aho ngaho nanone uzabireba nyuma y'amezi abiri uzabireba noneho wibaze ko wagira ngo Irene ari kukumva dore ari kumpamagara ari kubyumva nyita umubwira ati dumba ari kuvuga ngo bakwirukane ngo kuza kwa ugiye kubanza veho turavugana na Irene nyuma niko data njye reka nkubaza akantu koroshye I mean, first of all, ndagushimira hari initiative nabonye wakoze gukora content nyinshi cyane kuri social media uha abantu update. Nubwo bacisha mukababesha ariko it's amazing ukuntu bikora first of all birarenze how do you post buri kanya kuriya kandi utagendeye ku masaha bijoro haba manywa afite na kandi kazi izo content tanu zikura ukuye nk'akantu muri the choice bivuze kuba wayirebye yose kugira ngo ubone mark y'ingenzi cyane Peter, ibi bintu nibwo nkubwira ngo ndagukunda
cyane ibi bintu narabikundaga cyane rero nuko ikintu ukunda cyane uracyegeye urabona pita abantu bajya bavuga ngo Dumba ni umusambanyi bakagira ngo gusambana nicyo kintu gikomeye ukora yakaba yatekereza ariko Dumba umwanya wukuraho kuba twika buri kanya agatema ibiti yakongera akanasambana nicyo nibaza nendaga kubaza ubundi wakwitinza akazi kawe cyangwa wese wasambana umunsi wose ubu mvuye mu biti niyo wanshyira kuri video ntabwo nambaye ishati meze mvuye kugagupagasa oya wenda kubikora byo bishobora kuba bitanagoranye icyagorana n'imbaraga nk'iza wa muni gubatwara amafaranga ariko ibindi wabije nese niba ari segonda rimwe wimarira ariko uribuka platinum knowledge mu ndirimbo yitwa ntaribi nabirenze ntaribi nabirenze reka tuvuge nko kweditinga gukoresha izi capture card cyangwa inshot ni skill mfite cyane nkoresha nyine abandi bantu batamenya ariko izo skills zimaze fite noneho of course mu n'ibintu bya cyane kunyaruka gutekereza ibyo ngibyo ni ibintu mushobora kwicara no mukavuga ngo yangu kandi nkora ariko kunyaruka gutekereza icyo nacyo ukavuga ati na iki nabaha nagikora gute ubu ni iki kigezweho ukagukurikirana cyane ariko nanone umwanya ukawukoresha neza no kuvuga mvuye mu kazi nk'ubu ngubu ndimo ndakuvugisha sindagenda kwambara nimva hano ahangaha ndacyarimo umodoka ndagenda nambare noge ngende nanone ndeba kuri telefoni munyuma naragira ndapostinga nongere ndyame mu gitondo mbyutse ndaza ndebe kuri telefoni so like umwanya wukoresha neza cyangwa ubikora neza kabisa ahubwo icyanyuma nashaka kukubaza ko wavuze ko abagore ba Diamond bakomeje gusebera mu Rwanda ubushize wavuze ko zari ari Kigali Boss Babes yamuteje abantu ubutanasha we turavuga ko yazize nde Tanasha se nawe yakoze pate kweli yakoze pati ye wenyine na manager we yipatinze ebyiri zose ari umwe nungire nuko ubwo se ninde amugira inama yo kuza ubwo Diamond ubanza adateri ndagusara na roga ariko zari yarababonye nukuri Tanasha ari kumbi zari nabo ni abamuyango bamuyango nibo banguraguye bamuyango bari bafatanya abantu baje mu bose n'abafana bamuyango kabisa muyango n'umwana mubi kweri kandi ubwo se kubera iki kweri atatubwiye tukabyamamaza ko nibura niyo n'abana batanu baza bakuye iwanjye bari kuba baragize baba baraje ariko bake ngo bahageze bari abafana bamuyango kabisa ubwo ni muyango mwiko yo kandi ubwo ngubwo bita bimuca intege cyangwa bita bimuca intege dore n'umuziki bamuciye intege abivamo nawe baramuvugiye cyane nka nyago abishingukamo abanyakenya ubu ngubu nta muziki agikora ariko yo sha ndababaye ni fresh ariko buriya zanshuti ze ziraza kumuhoza amarira kosura ya home giki ntiya ariko uziko mwakuranye ikiganiro mwakwize ikiganiro se mujyaranje cyangwa tarajye bitaraba bro yaracyamamaje yari yamamaje abanyarwanda baramure baravuga bati se sha uko deal Diamond yayimaze mu buki twe turaza gukora iki niba nabakigari boss babies mwara mwababereyeho sha nubwo bigize mwabereyeho mujyayo twagiyeyo na debe na jayo nibyo naje kugana na brand nini mu Rwanda yari ihari cyane oya debe nazigukina ibiki yazanye na madamu debe nararenze bro debe nazigukina imikino ukuntu yahise areba akavuga ati ngewe ntabwo nshobora kugenda kwitesha umwana girongora ngo ndajya kwazari ahita yigendera yibera kwa ba Kigali Boss Babies Kigali Boss Babies biri mu kazi ari akuru yatangiye atuzanira aba Nigeria ubageze kutuzanira aba Tanzania ariko mwagiye mushimira uriya mwana w'umukobwa ko ntacyo atakoze cyo byamusaba cyose kabisa akabaza ari akuru ikibazo afite urakizi ni ikizi afite ikibazo ngo cyo gutegeka cyane nicyo cyicaye na Kigali Boss Baby ariko umugore w'umukemani uri strong woman nk'uri abagomba gutegeka bro zategeke bantu uzabiye bagusaba amafaranga kuri live uziko ego ndemeye ni strong woman ariko umugabo wa
wa Aria Puru, Achinaraza, Murguanda. Are you Kuzukum of White Simbi Motan in Nai Vesta with you, Kuchan? A fitibi gobjinsh. Who's that you come for even Nakuanga Masakana Masakara made Phil Peter? Umugabo wahisimbi modoni investor mu Rwagasabo uwa hari akuru wa Kristeris umukino wiyongiyo we don't know how to singira ngo ku investinga mu mugore nayo ni empowerment ikomeye eh nabo tubizi neza ko hari ka gahungu wirukanye bakita gute nzu kanuza akasimbuye babuko yatsimbuye bakita gute crema se dc crema wo no uwe eh dc crema yaguhe mu kiye wa murazi nibuka ko waguhe mu Ari yakora icyo? Yamemukiye gute? Arya ngo na. Mama na kumari icyo. Arayitarukirije. Dumba DC cream yamemukiye gute? Niwamuhaye indaro kumara ibyumweru nka bibiri arangije agenda araguye mu gihe muri ngo yibye amasahani yawe ngo Peter kibirukana Peter yamakuru nawe ngo Peter ukirukana DC crema ku isibo ngo yahise abura hanaba agenda babajya kumuraza ninjye wabwirukanye se ko ari polisi yamujyanye Man of the match, araba fite ubukwe. Ariko pita buragira ngo buri Kanice cyane. I'm going to go to the house. Nubu ngubu turi no mu matora muri amin muri campaign ya matora wabonye yuko aba influencer bari kwifashishwa bari kujyanwa ku masite ya ari kuberaho kwamamaza bivuze yuko ibyo bakoze byaba byariye umusaro ni iki kintu wabwira abantu badukurikiranye kugerekana no gukoresha imbuga nkoranyambaga neza imbuga nkoranyambaga like social media platforms zigomba kuzikoresha rero umuntu agomba kuba ari umunyabwenge cyane Kubera as we are talking right now sinibaza ko iyo nza kuba ndu umuntu mutizeye ntago mwashira kuri isibo isibo atandukanye n'isho nini cyane cyako cyangwa Sunday night ni isho nini cyane kuburyo mwashira ho umuntu mutumva ko abantu bakunda cyane so rero nukuvuga ko abantu bazaje babikoresha ariko nyine barebe ukuntu babikoresha niba barengera Kubera abanyarwanda ubu ngubu basigaye bazi ubwenge barareba umuntu bagahita bavuga ati uno muntu arimo aragenzwa naka yego uno muntu arimo aragenzwa na kariya abafite imitima mibi barababona abafite ikintu bashyiraho itafari nabo barimo barababona ariko nyine icyo nshaka kubwira abantu ko
ino minsi bisigaye birimo amafaranga amafaranga ashobora kuza nk'umu influencer cyangwa amafaranga ashobora kuvamo neza neza muri social media platform nko muri YouTube yafiru pita nyirango barayibye cyangwa yarayigurisha abantu baravuga ngo yarayigurishije ariko YouTube yafiru pita twa najyaga mbara nkabara ko kumwe ku kwezi yajyaga yinjiza nk'ibihumbi 700 by'amadolari ari igihe yinjizaga ibihumbi 700 by'amadolari nyibona navuga ati firu pita nari kabisa TikTok nayo ubungu bisigaye yisigaye nyinjiza ukuntu urumva n'izindi platforms zaje zinjiza direct ariko ushora kuba mu influencer abantu bakagukoresha bakakwishura so nyine bijyanye na content uriho ubu ndabona ba benda basigaye babora n'amafaranga nibiraka basigaye uziko njye afite inzu ari ibihumbi 200 kubera gukora ibintu kuri TikTok kandi ugasanga afite mu ahantu hasa neza banyambo bose basigaye babayeho neza kiramani yakuze ubukwe bwa miliyoni 50 niba taratubeshye urumva so ibi bintu bisigaye birimo amafaranga ariko ukuntu babikoresha abanyarwanda bagomba kuba abanyabwenge bakamenya gashwa ko ntabwo birimo biricya society ahubwo birimo birubaka nawe bigahita bikungukira yego yeah otherwise ino minsi ahubwo ndashaka gufata umwanya shimire ribu cyane Iyo yafunze babo. Yaramfunze. Ntabwo ari ribu yamfunze. Nicyo. Ntabwo ari ribu yafunze. Ntabwo ari ribu. Ibyo nakoze nibyo byamfunze. Ariko baragufunze iyo batabariye hafi. Ubuzima ushaka gushimira ribu. Eh. Shaho. Ibintu yajyaga ntabwo yajyaga yitwitegereza. Ubwo ntabwo. Uburyo wajyaga ubona umuntu bamutwaye ariko ubu ngubu ujye ubona ko ibintu bakabaye bakura baraguhamagara bakagufata bakakubwira ibi bikureho gira gutya ku buryo nyine babona ko umuntu abarimo arashaka umugati mbese niba bigire cyane nyine bakamenya ikibazo cyabaye urumva numvise nk'i Burundi bagutwara bakagufunga yego so like ndashaka gushimira Dibu kuba ishishoza cyane mu bintu bya social media muri ino minsi cyane urumva bameze nk'aho nabo badukurikirana cyane nyine baba bazi what's going on bari muri game yeah so wowe niba baragufunze ubwo wazize ubwo wakoze yego turaza kugira tugana no ku musozo ariko turi bubihe n'ubundi byo kwitegura amatora ariko itariki 15 z'ukwezi kwa 7 kandi twumva yuko n'ababa muri diaspora n'ubundi namwe babishoboka ko mushobora gutora mwebwe bikorwa gute habaho kwamamaza cyangwa bigenda gute no gutora kwanyu mwebwe twebwe baorganizinga sare urumva bakatubwira amasaha hakaba hariho ballot nyine ahantu ballot box anene wowe ukajya ufite inangamuntu haba hari ahantu ufata nyine amajwi yawe kabwa mu kadi ugahita ugenda ugashyira muri ballot aho uza gutora ubu ndibuka cya gihe naratoye ubu ngubu ndibaza ko nanone tuzafata umwanya tuzaza kwiorganize ko turi kure yo mu mujyi kubera abatorera muri ari cyangwa utawa ariko ndi kure yo mu mujyi ariko ubu tuzafata umwanya tugende gutora of course yego n'abanyarwanda bake nkorana nabo hano yeah gutora ni ingenzi abana batoya bagomba guto abana bafite imyaka 18 bafite indangamuntu bagomba kumenya ko ntibagomba gusigara mu rugo bagende batore It's very important ijwi ryawe riba rifite icyo rimenyesha cyane ubundi umuntu watoye amenya n'impamvu yatoye cyangwa ashaka no kumenya impamvu yatoye so ni nako ushobora kumenya ese uwo natoye namutoreye iki yakoze iki wowe ndimo ndabona abantu bari hano ntabwo bazi niki kiba cyakozwe nyine nka perezida wacu ibintu aba yadukoreye ugasanga umuntu ntabwo abizi cyane ntabwo yabyitayeho kubera no gutora ntabwo bizi abarimo aragendera mu kigali ariko watoye uguma wibaza ese natoreye iki yego niyo waba utaratoye utabizi utabisobanukiwe ariko urugo ugenda uko urugendo uvuga ati natoye buriya ntorere iki ugenda usobanukirwa impamvu watoye anene nabwo tuzatera imbere nk'igihugu mu minsi iza nyine ugasanga abana bazi impamvu barimo baratora usobanurira n'umwana amatora icyo amenyesha ni nako igihugu gitera imbere kuba uzi ijwi ryawe icyo rimenyesha n'icyo rigomba gukora ahangaho uzi iyo watoye umwana iyo yatoye hano
arazi umwana wa 18 arazi nuka mugitondo kugenda mu biro akakubaza ati je nato ibi ngibi ndabikeneye nato yenshaka ibi ngibi so I need my service do my sinjaje ndashaka service yanjye kubera ijwi naratoye yego niba umaye service mbi muri banka cyangwa ku ishuri cyangwa iki nkakubwira ati ibi sibyo twakoze sibyo twumvikanye sibyo twatoye cyangwa ukamenya ibyo twatoreye nyine ukavuga ati ibyo twatoreye ni ibi ukabishima noneho ukamenya impamvu ugomba gushima perezida wacu ni sawa cyane wenda njyewe nshobora kuba ari uko narindi muri gereza ariko waba waraje kumenya wateye inda fifira y'umukobwa wawe fifira baravuga ngo inda yari ya element rekata Mirere Dumba baravuga ngo inda yari ya element ngo element amaze element ariko fifira yahinduka kurusuma sinzi niba ikirimo yabaye kuyemo se nk'umuvandimwe wawe nayo mbivuze ntaribi Dumba reka ndaza kuguhamagara nzoje ikiganiro tuganire Sawa ewana munsurize Philip Peter babu wangu mubwire ndagukunda cyane Peter nubwo sometimes njya sara Asante bro nanye ndakwemera kabisa Sawa murakoze cyane kandi ntabwo narindi ready ariko murabizi ko kakazi n'ubuzi bwacu turabwumva any time whenever you get me njye ba ready Na urakoze cyane kabisa Imani guhu mugisha Dumba akazi keza kabisa arakoze cyane rero Dumba kandi ibiganiro bya Dumba ngiye ndabikunda nk'iki ngiki nyine tuba dukoze kiba kirimo amasomo menshi ariko akivuga ukuntu ku buryo umunyabwenge ni ubasha kubyumva n'abandi buri muntu wese ahita yumva bavuze ibintu akavuga ati si bya Kigali boss babes mwe ntimwabibonaga ibikindi biki akanashyiramo ikintu gikomeye cy'uko abo bagabo bakurana n'abo bakobwa abakobwa bacu bagakwiye kuba wise enough yo kutabana nabo gutyo gusabwa bakajya n'icyo basigira igihugu cyane so urumva ko nk'umugabo wa Isimbi ari kuinvestinga mu gihugu ibintu byiza gahanakaza abantu benshi company yabo yarasinyishije aba influencers barimo Rocky Chimomo Tine Rovenda n'abandi bakora mu byari byose n'abanyarwanda n'ibindi bitandukanye nubwo hari n'abariribwamo bibiribwa n'abarezi n'ibyo ariko kubera ko ari uburenganzira ari umurezi nonese kiryabarezi kikakurya urumva utari umurezi mukuru uhagarariye abarezi ntabwo ari ikiryabarezi biriya ntabwo ari ibiryabarezi ariko babyiye yego njya numva mu cyongereza avuga ngo ni betting gutega ku mikino runaka ariko kubera ko ntekereza ko ari amahitamo ari ibintu umuntu akora abihisemo kandi ari mukuru afite uburenganzira bwo guhitamo akavuga ati ngewe ibi ndashaka kubikora ni nabo ntekereza n'amategeko abiha uburenganzira so ni byiza kabisa abo bakobwa bazana abagabo bakaninvestinga hano ni sawa cyane ngira ngo ubwiza n'abeza b'u Rwanda biri mu bintu biba bigomba kutugirira umumaro aba yavuzemo ibintu byinshi byiza n'ibiki n'ibiki The Choice Live